Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikigano tayi ntambwe muhinzi mworozi ndeze hanashidikanya ko aho urukomeje kumererwa neza. Ibi bihingwa tujye kuganiraho ntabwo ariko kombure benshi bashobora kuba bibeshye ko aribyo ahubwo ni igihingwa gishya ni igihingwa cyitwa karera. Karera ni igihingwa kitamenyerewe hano ariko turi bujye gusoza ikigano uyu munsi wamaze kugisobanukirwa ni igihingwa kijya kumera nk'umurya ni igihingwa kiri mu muryango umwe nk'wa kokombure ariko ntabwo ariko kombure turaza kubisobanukirwa neza ni igihingwa kera mu Rwanda turaza gusobanukirwa se iki gihingwa gishobora kwera ku butaka bumeze gute cyahingwa mu imusozi cyangwa se mu bishanga ese gishobora kujya muri greenhouse ibyo byose n'undi wibaza uyu munsi turaza gusoza ikiganiro bamaze kubisobanukirwa ni igihingwa gishobora gutanga agafaranga birumvikana bidafite aho bishobora gukura umuhinzi ngo bimukure hamwe bimugeze ahandi cyangwa se ngabashe gutera intambwe ku kiganiro cyitwa ntabwo byo tuzigera tubyigaho ahubwo turareba bishobora gutanga agafaranga agafaranga ntakabuza ko biragatanga ahubwo turaza kumenya ngo ningano ingana iki kiganiro cy'umunsi nicyo turi buganireho tugahe kaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ushatse wategurika n'ikaramu ariko ukabona iteguye neza ushyira mu bikorwa amasomo turufata uno munsi nta wamenya dushobora gusoreza ku kizami itegure neza uraho neza muraho amakuru y'imisi meza uratustene umeze neza meze neza cyane muri imisi kirere urona kimeze gite umuntu w'umuhinzi kiregera kiducarenjinga sanga hamwe nkeneye imvura hano nkeneye izuba ariko muri iyi minsi kwako imvura iri kugwa n'izuba rikava twari dukeneye ko kiba kimeze gutya yego kwako amazi butaka bwamaze gusoma amazi amazi turi gutangira umwaka wa 2024 turi kugenda tuva mu kwezi kwa mbere tugana mu kwa kabiri uri kubona umwaka ushize wa kugendekeye ute ubu ngubu urabona bimeze bite ikizere ni cyose cyane kubera ko umwaka washize ndi mu buhinzi n'ubundi nsanze mu buhinzi ariko kwa kuko naho turi mu gihe cyo cyiza cy'umusaruro n'ikirere cyiza navuga ko uzagenda neza hose yego hanyuma rero tujye kuganira ku gihingwa tutamenyereye nanjye ntamenyereye igihingwa bita karera karera ni iki karera ni igihingwa kiri mu bwoko bw'imbuto kwako kiribwamo amaji cyangwa bakagikoramo amasalade nuko kiribwa nabona nicyo turiho yego kikaba mu muryango wa za kokombre ni kimwe na kokombre yego kera cyurira noneho tugiye kujya noneho mu buhinzi nyirizina karera ishobora guhingwa mu buhe butaka se ni ubutaka buseseka imusozi mu gishanga ni hehe heza karera ikunda kuba karera yera ahantu mu butaka bufite ifumbire nyinshi kandi ubutaka butabika amazi menshi bivuze ngo mu gishanga ntabwo ari nziza nakubwiye ko mu gihe cy'izuba cyane wayihinga nko mu gishanga kwa kurumva nta amazi menshi abarekamo mu gihe cyo cy'imvura nyinshi byaba byiza yishinze ahantu hasa n'ahegutse imusozi ku musozi yego ariko muri rusange ubutaka murabizi ko y'ubutaka bufumbiye hose irahera yego hanyuma ku kijyanye no gutegura noneho ubutaka tugere mu gutegura ubutaka buzahingwamo karera n'ubutaka butegurwa bute ubutaka buzahingwamo karera duhingamo karera cyangwa murarima murasanza dusobanure neza kugira ngo tubyumve mu gutegura ubutaka nk'umuhinzi ubundi mbere na mbere turarima tugahinga ugasubiramo bwa kabiri ubutaka n'ubundi ukabuhinga n'ubundi bworoshya noneho ubwa gatatu urumva uburimo uteguraho uzahinga zangemwe zawe rero uburyo duhingamo twe dukora imitabo ariko kano yego noneho kasa nakegutse kugira ngo bize bitworohera gucamo yego kubera ko karere rera irakura ikagenda iba nyinshi irazitana muri rusange yego hanyuma tumaze gukora imitabo noneho tugeze igihe cyo guteranyira izina dukoresha kuyihe ntera hagati y'igihingwa n'ikindi kuri karera dukoresha metero kuri metero urumva ari nyinshi ubwo ni ukubana metero mu hagati y'igihingwa na metero hagati n'ubundi y'umurongo n'undi uvuze ngo ni ndende ariko ntabwo ari ndende kubera ko karere ishobora kuzamuka amashami arenga atandatu ntabwo igenda iranda kandi iyo ikuze kuko izamuka n'ubundi igenda itanga amashami ku buryo bigenda bikazitana ariyo mpamvu uza kureba aho turi tugejeje aho tuza kugera dukoramo na pruning
pruning ubone gukonora eh gukonora gukuraho ibidakenewe kugira ngo igihingwa gikure gifite umuvuduko munini yego hanyuma iyo tumaze twamaze gucaya myobo ubone mu hagati y'umwobo n'undi ni metero na hagati y'umurongo n'undi ni metero noneho mu buhinzi bwa dukoresha ifumbire yego turayikenera cyane mva ruganda y'imborera byombi muri karera dukoresha ifumbire nyinshi y'imborera kurumva wo kurumva ne igihingwa kimara igihe mu murima dukoreshamo imborera mu gutera dukoresha imborera na DAP ngo tuyivangira muri cyacyobo tukaza guterekamo rwa rugemi rwacu tukaba turateye yego aha hanyuma twamaze gutera rero ni ibiki by'ingenzi umuhinzi aba akwiye gukora muri icyo gihe mbere na mbere kimara guhinga ubundi urugemi uhita urwuhira gushyiraho amazi kwa ko kiba kivuye mu irerero kije ahantu wenda kiri buhure n'izuba na no kuba kihura n'ibindi bintu byinshi n'udusimba ntabwo rero yimaze gukira karera yawe mu mwobo iri mu ifumbire n'imvaruganda n'imborera biba byiza uhise wuhira kugira ngo itangire imenyere y'amazi n'umusozi yego n'izuba ritajyaho ingaruka kwa ko ibivuye ahantu hari ubuzima bwiza cyane ku ije aho navuga ngo ihura n'ibintu byinshi ibije kwisi ibije kwisi yako n'umundi yanateguriye kwisi hanyuma ku bihingwa bimwe na bimwe tumenyereye ko umuhinzi akimara gutera hari ibihingwa bisasirwa kuri karera aho birasasirwa kuri karera uburyo imeze ntago dusasira kwako ibi bisaba amasuku menshi no kwitabwaho cyane kandi urebye uburyo inameze dufumbira nabwo nk'inshuro eshatu kwako gitinda mu murima karera kuva uyiteye itangira gutanga umusaruro mu gihe cy'amezi abiri nabwiye ko imara iminsi 21 muri mwirerero rero mu mezi abiri niho uba ugomba gusarura iya mbere yego hanyuma noneho tuvuze kuri icyo kisasu ariko noneho ndabona irubaki irashingiriye ibiti kubera iki ibi bikorwa kubera iki kandi bikorwa ryari urabona ko hano hariho ibiti hakabaho n'udusinga hakazaho n'utugozi karera imaze kuyishyira mu murima mu gihe cye wenda cy'ukwezi bitangiye kuzamura ibishami byinshi ntago rero yagenda iryama hasi ku butaka kubera ko karera igira indwara nyinshi bitewe n'ibibabi bifite tubyite wenda kuba izitana utera bya biti ukayuriza kugira ngo ikure ijya hejuru no kujya hasi kugira ngo wenda mu butaka ni ikintu n'uburwayi yego ni ukurinda ko yakurira hejuru kandi ikindi iraremera ntago yatanga imbuto iri ku butaka biba byiza iyo uruhije kugira ngo uzabone nawe uburyo woroherwa no gusarura wa musaruro wawe yego hanyuma kuyuriza cyangwa kuyubakira gutya aho izuririra ibyo bikorwa ryari karere ukishyika mu murima ubundi mu gihe cy'ukwezi kubera ko iba yatangiye kuzana amashami menshi utangira kuhuriza twuriza wenda hano nka gatatu kubera ko bwa mbere twuriza mu gihe cy'ukwezi maze ukwezi mu murima ukazana ibishami ariko biba ari ibya mbere nka bibiri bitatu urabyuriza noneho ukazongera ukazana ibindi nabyo ukabyuriza ku buryo byirahuriza ibishami hagati ya bitandatu n'umunani noneho ibisigaye hasi byandi bigenda bizaho nyuma turabikonora kandi nababwiye ngo dukora pruning yego ariko muri icyo gihe kugira ngo bibe bikorwa gutyo muri icyo gihe cy'ukwezi nta yindi mirimo iba ihari umuhinzi aba yaratereye iyo oya karera mu gihe cy'uko kwezi tunatera imiti ukishyitsa mu murima nkuko nakubwiye ngo uravomerera wagakwiye gucya nawo uteraho umuti kugira ngo urinde kuba udukoko twayirya nko gukingira yego nko gukingira kubera ko ukingira ubukoko ndetse n'ubundi burwayi kuko ibije aho ihura n'itaka kandi hari igihe usanga karere igira ikibazo cyane cyo gutinya ubukonje hari indwara rero zikomoka ku bukonje bwinshi harimo za miridiyu n'ibiki cyane cyane mu bihingwa byurira biba bizwi rero naho ugenda utera imiti ukabagara ikenera isuku nyinshi kubera ko yo urumva yari ahantu harimo umwanda twa dukoko twinjiramo ndetse no gufumbira
Inshuti mukunzi w'ikigano te ntambwe muhinzi mworozi turacyari kuganira hamwe ndiza nashidikanya ko amatsiko yamaze gushira kuri karera twamaze gusobanukirwa ibyibanze uhinzi bwayo bujya n'ubundi gusa n'ubuhinzi bwa kokombure twabisobanukiwe butaka shobora kweramo uko ingemwe zihumbikwa ndetse n'uburyo ziterwa byo twabisobanukiwe ibiti bishingirizwa kamaze kwisobanukirwa ariko ibihingwa nk'ibindi byose nabyo bishobora guhura n'uburwayi ese kuri karera ho bigenda bite uretse uburwayi se kubyo niho bihagaze bite ibyo byose turacyabisobanukirwa atake kumwe nabwo none n'ubundi arakomeza dusobanure turuganya ku gihingwa ni karera. Karera ikunda kurwara indwara zituruka ku bukonje. Ariko iyo wazirwanyije kwa kundi wambwe ngo gukingira mbere. Ntagikunda kurwara ariko iyo yagezemo. Nk'umuntu ubugomba gukora umunsi usura igihingwa cyawe. Iyo yagezemo utangira gutera imiti irwanya za ndwara. Kwako yirigumyemo urabona bigiye bifatanye yandura vuba vuba. Niyo mpamvu uba ugomba kunyuramo bya bikorwa bihoramo ko bati wenda buri cyumweru ntera mu muti kabiri cyangwa ugatera rimwe mu cyumweru bitewe n'ikirere ufite ariko mu gihe cy'ubukonje ubundi wagakwiye gutera byibura kabiri cyumweru. Yego. Aho ni ku burwayi ku bijyanye n'ibyonyi karere igira ibyonyi? Karere igira udusimba, udukoko, amaflies. Bako igira n'udusazi ku ngubu. Yego, igira indabo. Kandi urabizi ko udusazi tuza dushaka ahantu hari indabo. Ariko tuza na za ndwara zindi zivanye hirya. Ni inzuki bwo yenda guhomba. Yego. Duteraho imiti irwanya udukoko kwa kandi n'udukoko atabari tuje gutara wenda tubadukunda kujyamo. Yego. Ubwo ni ukugira ngo bitazagenda bikwirakwiza bwa burwayi. Bikwirakwiza cyangwa ugasanga iyo urangaye urubuto turaza kurubona ariko urubuto iyo ruje agakoko kakaruruma kiza urubuto ruza rwihina. Abari agakoko karurumyeho none urubuto rukarwana no gukeza cya gisebe kikihina. Yego. Warubaye nk'una byinjiramo ubwo ibimenyetso umuhinzi ashobora guhinga akamenya ngo ibimenyetso ashobora kubona ati hagezemo uburwayi n'urugero nubwo wenda yakoze bya bikorwa yakingiye ateye imiti ariko ntawe wabyize ntawe byera ngo ndi ko bavuga ashobora kuzamo ubwo burwayi cyangwa se ubwo ibyo byonyi ni bihe bimenyetso umuhinzi ashobora kubona akamenya ko umurima we wasumbirijwe? Wenda ku byonyi reka mbere ku byonyi iyo ugiye mu murima wawe ugasanga ku ndabo hariho tuno udusimba twinshi umenya ko harimo ibyonyi ugatangira gutera umuti urwanya udusimba. Iyo uje nabwo ku murima wawe kuri karera zawe ukabona ibibabi ntago biri icyatsi kibisi nk'uko tuba kigomba kuba kimeze utangira kureba indwara yabirimo. Kimwe ashobora kuba wenda ari ifumbire nkeya cyangwa ikindi ari uburwayi. Yego. Ariko iyo wafumbiye neza ukabona igihingwa ntikiri gukura nk'uko kigomba gukura cyatajya wenda kuzana ibibabi bifite amabara ushakisha iyo ndwara ku buryo uhita umenya umuti ugomba gutera. Yego. Aha hanyuma ku kijyanye no kuhira kuhira wakomeje gukora igihingwa gikenera amazi ibihingwa byose bikenera amazi ariko kuhira hano bigenda bite ni buri munsi mwuhira bigenda bite kugira ngo umuhinzi amenye ko amazi ndi gushyiramo yenda ataba ari menshi kaba yakwangiza na cya gihingwa. Nigeze kubivuga kuko karera ni igihingwa gikunda amazi ariko kinatinya ubukonje. Niyo mpamvu rero dushyiramo amazi bitewe n'ikirere byibura twuhira none tugasiba tukazahuhira n'ubundi ejo. Nimba wuhiye ku wa mbere kwa kabiri urasiba ukazongera kuhira kwa gatatu. Ariko biterwa n'ikirere ari mu gihe cy'izuba rikanganye ubundi amazi yagakwiye kuzamo buri munsi kuko urabona ni igihingwa gikenera amazi. Iyo urubuto rwaje rukenera kuba runini kubera urumva urubuto ruba rugomba kuba rufitemo juice imbere ji urumva nacyo gikenera umutobe gikenera amazi menshi. Yego. Aha hanyuma rero kuri icyo ngicyo wenda ngira ngo n'abahinzi baba bakwiye gukomeza bakurikirana umurima urumva igihingwa nacyo gikeneye amazi kirabigaragaza. Yego. Hanyuma noneho ku kijyanye n'igihe gishobora gutangira gutanga wa musaruro kandi utabona hariho indabo zatangiye kuza hari ahatangiye kuzaho ibitumbwe ibi bitangira ryari? Ni ukuvuga ngo iyo wateye igihingwa cyawe mu murima karera iyo washyize mu murima mu gihe cy'amezi abiri wagakwiye gusarura umusaruro wa mbere. Yego. Amezi abiri ubwo ni iminsi 60 uba utangiye gusarura umusaruro wa mbere. Yego. Noneho ubwo urumva uko kigenda gikurikira kigenda kizana izindi ndabo nyinshi ushaka gusarura andi mezi 3
agatugo yabiri ngomeza wenda ugameza 5 kuva gihinzwe kugera mu mezi 5 umuhinzi ashobora kuba gisaruro agisaruro yego bwo ngo itwara mezi 5 ameza 2 yo kubatizanya ururabo n'andi mezi 3 ushaka gusaruramo umusaruro wawe ariko kugera bigerweho karere kenena nayo ifumbire kwako ni ikintu sarura none nejo bundi kwenda buri cyumwe gasarura bigihe cyo ngo bitanga icyo twayaga byo twagihaye natwe ni kuri bisaba ngo uzucunga wenda mu gihe uri kubona igihingwa bibabi bigaragaza ari mu ifumbire nke ya kite kitari cyati kibisi neza ukongera mu iki ifumbire sinigeze nyivuga ariko uko bagara dukoresha NPK kwako NPK ira ivamo nitrogeni na potasiumu na fosfore nango nibinyabutabire ifumbire igira ubutabire ushishisha bizana bituma igihingwa kizana imbuto yego kikanakomeza n'imizi yego yego aha hanyuma mu kubagara kubagara ho ni ingenzi kuri ibihingwa cyane navuze ko ikenera isuku nyinshi ariyo mpamvu noza kugera ahantu kwagiye dukora ya pruning yacu twavuze bisaba ngo twirinde ko udukoko tuba turimo kwako dushobora gutera ibibazo byinshi mu musaruro wacu ku gihingwa yego rero ngo isuku kubagara duhozamo abantu babagara kwako iyo tubona ibyatsi byabaye byinshi dukora isuku no ku mikingo aza kubona ahantu twabagaje ku mikingo harimo isuku yego aha hanyuma rero kukijyanye n'iki gihingwa ntabwo kimenyere nk'uko natangiye mbivuga nanjye ntabwo nari nkimenyereye ariko mu buryo ubuhinzi bwa kimeze uko cyishingiriye uko kimeze wajyanye kokombure biri nko mu muryango umwe kandi kokombure tuzi ko zihingwa muri greenhouse nazo zishobora guhingwamo hanyuma se kuri karera naho birashoboka ko byahingwa muri greenhouse yego karera yajya muri greenhouse kwako nayirurizwa ahubwo yaba ari naho heza kwako uba ufite nini greenhouse nini wabiteramo wayiteramo yego nayo ishobora kuba muri greenhouse yajyamo cyane cyane kugira ngo umuhinzi abyumve neza kujyanye n'umusaruro ni wigeze kuvuga ati ku ntera dukoresha hagati ya metero hagati y'umwobo n'undi dukoresha ama metero nk'ukurikije ashobora kumva ko umurima umaze umwanya arimo ni kwari hashi tumenyereye sa metero 50 hari ibihingwa bikoresha 20 ariko kujyanye n'umusaruro umusaruro wa karera ubuhagaze gute karera rero iyo yitaweho neza itanga umusaruro mwinshi kwako nk'uko nabivuze kundi karera yizamura ugomba kuzamura hejuru y'amashami 6 urumva rero amashami naza n'umusaruro uzeza cyane nabwo kandi nubwo wavuze ngo metero kuri metero abantu bakumva ari nini karera iraranda yego iraranda nka kokombure rero muri ayo mashami yose wazamuye haza umusaruro mwinshi binakura vuba kandi aho ugikuye n'ubundi kiba kikizamuka n'ubundi hazaho undi musaruro cyane nubwo navuze ngo ni metero nkagira nkavuga ko yaba wenda ari intera ndende cyangwa nini ariko aho twagiye tubona n'ubundi urabona ko byamaze kwegerana yego hanyuma ku kijyanye rero no kuba ari igihingwa abantu benshi batamenyereye twavuze gutyo bivuze ko n'isoko ryacyo ari ikibazo isoko rero mu Rwanda karera ntago imenyerewe cyane mu Rwanda kwako urebye ihingwa cyane mu bice bya Aziya ariko no muri Afurika irahingwa rero usanga ahantu henshi ikoreshwa naho wenda mu mahoteli cyangwa tukabihingira bijya ku isoko ryo hanze yego ni ukuvuga ngo icyo nta kibazo cy'isoko nta kibazo cy'isoko cyane uyifite wacatse n'amakuru ntago wabura isoko kandi ikintu cya mbere mu makuru cya mbere n'amakuru mu buhinzi yego hanyuma ku kijyanye rero n'icyo cy'umusaruro dukurikije uko tubibona ndetse n'abadukurikiye bashobora kubona ibikorwa remezo cyangwa ibikoresho umuhinzi yakoresheje harimo ibiti harimo izo nsinga harimo imigozi bikaba byakongera igishoro birumvikana noneho bikaba byatera impungenge ku muhinzi wajya mu buhinzi bwa karere ibintu bizasaba ariya amafaranga yose ninjyamo sinzashya muri za mvugo cyangwa se ntibyantera igihombo bikurikije n'ibi bikoresho cyangwa ibyo umuhinzi yakeneye yaba ibiti iyo mishingiriro cyangwa bamwe babyita ngo ni imihembezo ntabwo byaterwa buriya nk'umuntu ukunda ubuhinzi cyangwa umuhinzi wabigize umwuga yagakwiye gutinya karera
kubera ko n'ubusanzwe abahinzi n'ubusanzwe abahinzi bahinga inyanya kandi zisaba nabyo imiti myinshi n'ibindi bintu byinshi ugasanga n'ubundi bahuye na cya gihombo ariko karera wayitayeho neza ufite n'isoko irera nayo igatanga umusaruro mwinshi yagisaba ibikoresho nabyo wenda navuga ngo bijya kuba byinshi ariko ntabwo ari byinshi cyane ariko nayo igiye gutanga umusaruro uko uraza kureba hano urabona ntabwo turasarura ariko harimo indabo nyinshi n'imbuto nyinshi ngo iyo ufite isoko waragaburiye neza igihingwa cyawe nacyo kiga umusaruro mwinshi ariko n'ikimenyetso niba n'ibikorwa remezo bibasha kujyamo mukabishoramo nuko mwizeye ko hari ikizavamo n'izina ryayo ngira ngo ariko bifite aho bihurira no kuba kera karera bivuze ngo itanga umusaruro simbiza ariko karagaciyemo wenda ni izina ryayo ariko nabwo n'ubundi karera irera cyane ikagira umusaruro mwinshi hanyuma urakoze cyane agoronome reka tugushime namwe murakoze twizere ko umusaruro uko muwiteza ari nako muzanawubona bizanarenzeho murakoze cyane shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Teye Intambwe mu izi mworozi twatangiranye kuri uyu munsi ndizeye anashidikanya ko ishuri ryacu ry'uyu munsi ryari ingirakamaro kuri uyu munsi twaganiraga ku gihingwa ni karera ni igihingwa kitamenyerewe ariko twabonye ubuhinzi bwacyo ni igihingwa kiba mu muryango umwe na kokombure twabonye ko n'ubuhinzi bwaho ntaho butandukaniye cyane na kokombure ariko twanabonye ko kandi ari igihingwa gishobora gutanga umusaruro ni igihingwa gikorwamo yaba amasalade cyangwa se bamwe bakagikoramo amaji ni igihingwa gikunzwe ku masoko ariko kandi kiracyafite amahirwe menshi kuko abantu benshi batari bajya mu buhinzi bwacyo bivuze ngo haracyarimo amahirwe menshi ku bahinzi bifuza gutera intambwe icyo gihingwa rero twagisobanukiwe neza ubuhinzi bwacyo ko bukorwaho gishobora kwera abanye ko atari igihingwa kigoye cyane igihe umuhinzi yabikurikiranye agashyira mu ngiro byose ibikorwa cyangwa se amasomo cyangwa iby'ingenzi yagiriwemo inama n'abagoronome yakurikiranye igihingwa cye yatereye umuti ku gihe amafumbire cyangwa bikunda agafaranga karaboneka reka rero ngushimire we twabanye nawe uje dusoza ugutaho ugiza kare kugira ngo twigire hamwe ku masomo tuzaba tugezeho bye bye komeza kunabibona gahunda za televiziyo yawe televiziyo Rwanda umugizi kwe turahucyuye bye.